Sanze nishimye umuhungu wanjye yaraye twamubuze. Sirasi nanjye namuhamagaye telefone ntiri gucamo. Yewe. Ubwo umuhungu wanjye twamubuze maguzanyo kuna papa we. Papa maguzanyo nawe yagiye gushaka maguzanyo. Kuvejo nawe ntayari yagaruka. None ubundi kwitegura ngo njye kureba Sirasi mubwire nawe uko byagenze ndebe wenda ko yaneza na telefone nkahamagara papa we. Sirasi se nta uri hano? Kokani? Wi. Ego sema. Aha na he. Ndaba yibanje. Mbakakaranye. Ha kutagize. Eje. Sirasi namuhamagaye telefone ye ntiriwe yananiye yanze gucamo. Nari nje nzi ko ari hano ngo nze ndebe ikibazo yagize. Sirasi ntago wabimenye? Oya. Yego. Yewe koko ndabimenye ntago wabagira. Nari naragiye ariko rero nari nje kureba Sirasi hari gahunda twari dufitanye. None Sirasi yagize atya babonye akazi y'umuntu. Ubu yaragiye. Ariko rero nawe ubuse gute yabonye akazi akagenda atambwiye. Nawe rero iryo ni itiko. Buri kamwe kose niko yakubwira akakubwira mbese ubundi upanga iki n'umuhungu wawe. Oya turi inshuti bisanzwe. Cyo rero ndi gupanga kujya kumusura niba ufite gahunda wagenda ugahindura imyenda cyangwa se tukagenda umeze gutyo tukajya kumureba. Oya twagenda umeze uku ntacyo mbaye. Najya kumusaba amayinite nkahamagara se nkumva iyo yaraye. None se maguzanyo we yabuze ate? Ntabwo uranyibukije mwana wanjye. Kavitsi mwana. None se umwana ungana kuriya yabuze ate? Wahora n'iki maguzanyo ko yari yarananiye. Ko yavuye ahari kwikunkumura yanze no kunzanira amazi ngo agiye mu birori by'inshuti ze. Niba bamwiciyeyo, niba bamugize ingwate, niba baba agiye mu birori ntataha. Mbaza nkubaza ahubwo mwebwe mukiri bato abagiye muri ibyo birori ntibataha. Hari umugore we wirukanye umukozi. Muri make ubwo nyine urukumva utuje kabisa ubuzima bwawe. Wari winjiye umukozi, umukozi umugore w'umukozi n'umuto wawe. None se kamubaze ubu iyo ubu mufite si ibyo ushobora uri kubikora? Urabizi sema ikintu ngiye kugufasha ni ukugukora ahantu muri salo ngo gutondekereza imbere nkabikubwira. Naho biriya byombo nabonye bitumiye hariya biri gutuma wa masazi utegereze ngo nyiramariza arabigufasha. Turabukoze kajya kubyiyo njyewe nahe ibintu mushoboye ntabwo ndi umukozi wawe ntabwo Agarinja wasimbuye umukozi wawe manda kwiyamye. Akwiyamye. Agarinja. Bagiye mu birori barataha. Kuko kubera icyo atari yagera aha ngaha. Uri
kumva hatarimo ikibazo none umwana wanjye baba bamufunze ahubwo ibyo birori bibera hehe ndangira mbone naho mera ndi kumushaka birori se ko bibera ahantu henshi ntabwo wahamenya bibera ahantu henshi none ubwo niba bajya mu birori bagataha ubwo umwana wanjye yaba ari he ntabwo mbizi ako rero uriya ni umuntu mukumbi yagakwiye kuba yageza niba atari yahagera ushobora gusanga yagomanye n'abo basore bagenzi be none se buriya umwana ungana kuriya ni gute yabura ntabwo byumvikana aho hantu rero ndi kumva hari mu rujijo none niba umwana wanjye ungana kuriya atabura bivuze ngo yabura ari uko bamufunze oya yaba se yagiye kwa pasira birashoboka wenda yiboneye akazi mu mujyi nawe agumanye ubwo rero umugabo wanjye yagiye kumushaka aramenya aramushakira he ubwo rero naramuka mubuze natahe genda witegure ejo ubwo rero wigize ushaka twe twabuze naho ejo wabonye agize amahirwe none nawe atangiye kubira ati nakomereze aho ngaho azicuza azicuza aranabyikorera ntago sha nambaraga mfite zo kwirwanda muta mu mwanya wanje kuko urabizi ubwo niba ari niba ise yabonye amaguzanyo cyangwa si yamuguza njye kugerayo nanga kugerayo n'amafaranga 700 ngende nitegure ejo mu gitondo kare kare nzanyura hano nguhamagaye uzanyure hano mwana wanjye umerekeje unsindagize simuko uzi ngo nigeze nsinzira uzi kurara mu nzu wenyine waramenyeye kuraranamo n'abandi oya none se mwana ungana kuriya azaboneka ntabwo yabura mana birabe ibyuya ntibiba amaraso se n'icyo uri gukeka ewe reka ngende njye mu rugo mva mutuzi ngaho genda nanjye kanze mbishyire ku murongo ejo ndazinduka kare kare